yacu ikipe y'abanyarwanda turabakunzi bayo mu bibi no mu byiza nk'urugero kuri finale y'igikombe dufate nk'igikombe cy'amahoro urugero finale y'iyi finale nyibutsa vuba hangaye ibyo wibuka kuki mushaka kumpa finale kuki muzana ushaka kumpa twe turi kuri finale finale nizo zigaragaza umugabo kubitira umuntu hari igikombe ituki ugishyira rero none kugira ngo nakwereka yuko apere itagena nayimenyera yarayifashe iyifatira neza cyane nanone ku gikombe cya champion basigaje match imwe ya nyuma irangiza ibintu irangije araho aragenda yasaba ine kimwe aragenda yitwara n'igikombe ubutumwa bwo kuri ingingo buragira na rimwe na rimwe rero ku gikombe ugitinya rero ni equipe iyi gikombe giteretse hari ukavuga ngo ni finale Nuka ubundi rero ntikina finale twari bikombe. Rejo kwari ifite bikeze. Rejo. Bikifite ibitwara mu buryo bubabaza mukeba. Aho niho igira icyo bitumwihariko. Irakwihorera wowe ugatwara byinshi ariko umunsi igiye kugitwara iragukubita ikagukubita ngo kubabaza. Message nayo yumvishe yawe. Ishisha izateka ingo va ikazana impinduka hano zitigeze ziba. Cyo mu Rwanda ibintu byanyu mwihaye ngo igomba ngo kuyoborwa ngo na president ngo na VC ngo na SG no. Ubu noneho ni formasha president Vice President CEO gacinya ubundi kifika jari ikazagikora rekrito mazayo buhoro buhoro none ahavuga ngo ikibazo ngo cyo guhemba gacinya ati miliyoni 20 ngizi muvunya ati 20 bakina na pere miliyoni 40 ni ngo za uretse hari ya miliyoni 100 kuzireyizinga kuri bari abaga nuko mbivuze gutya ntaka kandi buzabona mu bigende guteza ntago bari ndakubwenga ikintu kimwe kigiye kubaho muri uru Rwanda none utigeze ubona ugiye kubona ikintu kitwa gushyira hamwe ko abantu babaga ndakubwenga ikintu kiste ibintu bya sada ukutagira turaje none abo bizaniya turaje baje ari urakoze cyane riga dodo wari cyashaka kugira ngo nsoze kuri ibi wenda soza kugira ngo nkusanye ibyo byo kuri izo mpande zombi yaba Rayon Sport yaba APR icyonzi cyo ni kimwe ntiwitegere Rayon Sport yakaduruvayo mu minsi igiye kuza witegere Rayon Sport iri ku murongo bidakuyeho niyo APR turi kuvuga APR izaza ari ikipe iri ku murongo buri kindi ku kindi sibyo izakomereza aho yari ruba Rayon Sport nayo iyo byose izaza yivugura icyo ni kimwe ahasigaye rero ahasigaye hazakora icyo bita details ndani saa izakurikiraho uyu munsi uko ikipe yinjiye mu mwaka muri saison yayo uko itangiye championnat hari ikipe itamaintaining iyo rhythm itangiranye kugeza championship isoje nuko uvuga rero ikipe izabasha kuguma kuri rhythm imwe kuva umwaka w'imikino utangiye kugera usojwe ikaguma kuri rhythm yayo yo hejuru niyo kipe izarusha indi gatwara igikombe cya champion kuko wigendera uvuga ngo wenda reyihuye na APR izakubita APR cyangwa se APR izakubita reyi ishobora gutsinda APR ntitwara igikombe cya champion kuko twayibonye muri wa mwaka wa Masudi Juma Rayon Sport yatsinze APR ibitego bine ariko APR itwara igikombe cya champion Rayon Sport yanganyije nande na Muhanga yego ikipe rero izaguma kuri rhythm yayo isatsinda APR bine ikanatsinda Muhanga bitatu kongera kivuba ni kongera gicumbi bingana iyo ikipe izatwara igikombe cya champion ariko ikipe izavuga ngo nishimiye Masudi atwara n'igikombe cya champion atwara icy'amahoro yatsize APR 4 ariko ntiyatwara igikombe cya champion APR kimutwara ariko Masudi yakubiswe na APR mu mwaka yatwaye mu igikombe cya champion APR yaramukubise ku mukino wo kwishura baranganye ndibuke igitego cya Tidiane ko ni wahoze muri Gasugi baranganye kwitwara igikombe so icyo mbagiye ni kimwe ikipe izagira consistency kuva champion itangiye kugeza irangira niyo kipe izatwara igikombe urakoze sibyo n'ibyo muri kuvuga kabera hengekera ku mbaraga za AP gute sinaga ni mbaraga ni rabyumva neza riga nawe hengekera ku za Rayon Sport nazo ntazira rabyumva oya zirahari zirahari wizi hakana zirahari kandi waranazibonye inshuro zitari nke imbaraga za Rayon abyihorere we ntago uzigitego cyo ku gikombe cy'amahoro cyo ku munota wa nyuma tabantu bagahita baryama hasi kugira ngo kuma muvuga icyo kujya muri Rayon Sport hanyuma rero reka dusoze kuri ngingo we wari wabona AP itsinda kuri finale y'igikombe reba ngo iki nk'urugero ngo iki nk'urugero kuri finale y'igikombe apana champion nk'urugero kuri finale y'igikombe dufate nk'igikombe cy'amahoro urugero finale y'iyi finale nyibutsa vuba hangaye ibyo wibuka kuki mushaka kumpa finale kuki muzana ushaka kumpa twe turi kuri finale finale nizo zigaragaza umugabo kubitira umuntu hari igikombe ituki ugishyira rero none kugira ngo nakwereka yuko APR itagena nayimenyera yarayifashe iyifatira neza cyane nanone ku gikombe cya champion basigaje match imwe ya nyuma irangiza ibintu irangije araho aragenda yasaba ine kimwe aragenda yitwara n'igikombe ubutumwa bwo kuri ingingo buragira na rimwe na rimwe
Reyo kujikombe ujiti, reyo ni ikipe, iyi jikombe jiteretse hari. Ukavuga ngo ni finale. Nunga, uwende reyo ni ikina finale, tukwari bikombe. Reyo. Kwa hii ifite bichezi? Reyo. Bichifite, ibi tukwara muburyo waza mucheba. Aho niho igirira cyo bitumwe hariko. Ira kuyorera wowe, ugatwara byinshi. Ariko umunsi igiye kugitwara. Ira gukubita, ikagukubita. Okay. Mesaje nayo yumvise yawe. Vunira mwivi. Turebe ubutumwa bugufi kuri iyi ngingo.